umwami ageze ku irembo wabambwe ku musaraba, yaje kudukoranya be tubane mu ijuru. Kw'irembo ubari kw'irembo nuko araje, Yesu araje kandi ageze kw'irembo, nuko mu isi yagizwe nshya tuzahaba dusugire, kudapfa kwakuye gupfa tutakibabara. Kw'irembo ubari kw'irembo nuko araje, Yesu araje kandi ageze kw'irembo. Haleluya, haleluya. Turagushimye Mana ishobora byose, Mana nziza, Mana yaduhamagaye, Mana yo kwizerwa, Mana yavanye Abisirayeli mu Egiputa ikabambukiriza ahumutse ifarashi n'uhetse, ukabiroha mu nyanja ukarenzaho amazi, ugasenyagura inkike z'iko ntagufashije, ukabamba ijuru nk'inyegamo, ubundi ukaribamba nk'ihema ryo guturamo. Turagushimye, ntawe utakwikubita imbere, ntawe utagupfukamira, ntawe utaguhimbaza, kuko uri Imana y'ibitangaza. Muri aka kanya waduhamagaye kugira ngo tuze mu murimo wawe, birakomeye kukuvugira kuko uri mugari, uri Imana ikomeye, ntabwo twabasha kukuvugira turabaswe turi ntamenyekana. Turagusabye rwose uhagarare ku bitugu byacu, ubwire ubwoko bwawe abantu babashe kumva icyo ushaka kubabwira, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni Bosco, turi kuri The Book TV. Muri aka kanya ndagarutse kugira ngo twongere kuganira ku byo kugaruka kwa Kristo, nkuko nagiye mbibizeza ko tuzakomeza ikiganiro cyo kugaruka kwa Kristo. Uyu munsi turavuga ku masezerano ane atarasohora azasohozwa n'ingoma ya Yesu Kristo y'imyaka 1000. Haleluya. Mbere yuko ntangira icyigisho, ndabanza nsuhuza abantu abari mu Rwanda, abari i Burundi, abari muri Tanzania, abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abari mu Bugande, abari muri Kenya, abari muri Zambia, Malawi na Mozambique, n'abandi benshi bari muri Afrika badukurikira. Turabasuhuje, Imana y'amahoro ibampere umugisha. Turasuhuza cyane abantu bari i Burayi, abantu bari muri Amerika, abantu bari muri Australia, abantu bari muri Aziya, abantu bari hano muri Canada, aho dutuye turabasuhuje, kandi Imana ibampera umugisha kubwo kudukurikira no kutugira inama no kudusengera no kutuba hafi no gupartaja cyangwa se gusangiza ubutumwa tuvuga. Muri aka kanya rero nkuko nababwiye, dufite icyigisho kiryoshye cyane. Ni icyigisho Satani yagumye kurwanya, ariko n'ubu ngubu turacyahabya n'Imana ko tugiye kubana nayo, ikatwigisha iciye mu ijambo ryayo, ikatwigisha ibyo kugaruka kwayo tukabisobanukirwa. Mbere yuko rero ko twinjira muri iki cyigisho, bundi nabanje gutekereza nuwe mutwe nagiha, kwa kundi abantu batekereza se nuwe mutwe nagiha kugira ngo abantu bagikunde baze kukireba. Nsanga ibintu by'Imana si ngombwa ko tubishakira umutwe urakurosheri, icyangombwa nuko ibyo tuvuga ko ari ukuri kuzima, ukuri abantu baragushaka, abakeneye ukuri badakeneye ibinyoma, nubwo abakeneye ukuri ari bakeya baza kukureba. Ndabizi yuko tumaze igihe kirekire mu byo bita illusion d'histoire. Illusion d'histoire iri kugenda yerekeza kuri illusion d'optique. Illusion d'histoire ni ubuhendama bwonko bw'amateka, kwa kundi bakubwira ngo amateka yagenze gutya kandi atari ko yagenze. Ibyo bya bindi atari mumbabariye yakunze avuga yuko bamanipira cyangwa se baburikora amateka. Iyo baburika ayo mateka batanga icyo bita illusion d'histoire, ni ukuvuga ngo ni ubuhenda bw'amateka, bakagerageza gupangamo ibinyoma, bakabivuga ku buryo ari imvugo ari inkuru iryoshye no kuyumva n'umwana yabasha kumva, nk'uko wa mwanditsi yavuze ngo ariza ngo ni inkuru imeze ngo arizage didofe, nka za nkuru babwira abantu bakazimira bunguri, ariko ari illusion y'amateka.
iriziyo y'amateka rero mensonge. Ibyo bintu rero bikaba bigiye kuzakonduiza abantu, bikazabavana kuri iyo iriziyo y'amateka, bikagenda bibayobora kuko abantu bamenyereye kure ibyo baberetse gusa. Hari n'abatajya banareba n'ibyo baberetse bagakurikira buhumyi gusa. Abantu bamenyereye kure ibyo baberetse, hari n'abatajya bareba ibyo baberetse bagakurikira buhumyi. Abantu bazagarukira ku cyo bita iriziyo d'optique. Muzabona Yesu mwategereje, no, muzabona Kristo, nanze no kuvuga Yesu, muzabona Kristo mwategereje, muzabona Kristo mwategereje, Kristo mwategereje agarutse, muzabona Kristo mwategereje agarutse, muzabona amanutse ku bicu. Ibyo bita iriziyo d'optique muzabibona, amaso yanyu bazayinjiramo, bayakoremo, babereke icyo bita iriziyo d'optique. Kwa kundi umwana mutega ijimeri ku maso, yareba akabona umujyi, bakavuga ngo reka tukwereke umujyi wo muri Itali, bakagera gutya umujyi wo muri Itali akawubona, bakagera gutya umujyi wo muri Amerika akawubona. Niko bazabikora, Satani azajya abikorera mu mutwe akwereke, bazabereka Kristo mwategereje agarutse. Nibyo koko hari abantu benshi bategereje, nta n'umwe udategereje. Narabisobanura inshuro nyinshi cyane. Ubye niba udategereje Yesu Kristo wakomotse mu byaro bwa Dawidi, uzaza agakura isi mu kabaro, akavanaho intambara zigashira. Yesu Kristo twizeye, Yesu waducunguye ku musaraba. Nimba atari utegereje, utegereje antikristo, uwo bamwe bita Metreya, uwo Arisiberi yandikiye igitabo cyitwa Retour du Christ. Kivuga ibintu bya Arisiberi. Nibutse message nabonye kuri video twakoze, cyangwa se ikiganiro twakoze jewe na Clarissa kuri Ayalon TV. Nabonye umuntu, ntabwo nibuka izina rye neza, nanze kwirwa ndireba yenda ngo no kunarivuga hano, ariko muzajye muri izo message muzayibona. Message yanditse mu Kirundi, umuntu uri kutubwira ngo nimuceceke mwa bantu mwe, ngo ntacyo muri kuvuga, ibintu bya tikunora muvuga, ngo nta biri muri izo nshengero mujya muvuga, ngo ahubwo biri mu rusengero, buri mu idini rya gakondo ry'ubwoko. Ndashaka gusubira kuko yabyivugiye Noir sur Blanc, mugende murebe, ngo ntabwo ari ubwo bwoko bwose, nabwo ngo nabantu bari initié muri ubwo bwoko, bari mu idini rya gakondo. Iryo dini rya gakondo ngo ryahawe itikunoramu. Aba bantu bavuga ibi bintu ntabwo nzi neza nimba basobanukirwa tikunoramu cyane, kuko ntabwo twabonye umwanya wo kwisobanura. Narabibasobanuriye, nanasabye imbabazi. Ntabwo ibintu byose nasomye cyangwa ibintu Clarisse yasomye abasha kubisuka mu kiganiro kimwe, ariko tikunoramu muyihere kuri wa muntu nababwiye, umusaza ugenda witorera utwatsi n'udupapuro n'uduplastike ajugunya n'udukarito ajugunya muri pubere. Muyihere harya, muyijyane mugere kuri izi ntambara zo muri Ukraine. Iriya nayo ni tikunoramu, kuko baravuga ngo bagomba no kugabanya abantu ku isi bakaba bakeya, hanyuma bakabasha kureka isi ihumeka, icyo bita tikunoramu. Ubwo harinjiramo iki? harinjiramo mwarebye crime organisée zibera mu bitaro, zikorwa n'abaganga twizera, dukunda, twizera, dufata nk'imana zacu, bagaparticipa mu byo bita crime organisée. Iki gitabo cyitwa Les remèdes mortels et crime organisé. Akavuga ngo comment l'industrie pharmaceutique a corrompu les services de la santé. L'industrie pharmaceutique yabashije gukorompa cyangwa se guharuswa service de la santé. Babaganga b'ibinyoma, babaganga b'abanyandami, babaganga b'abanyandanini bakunda ibintu kurenza abantu, yabashije kuhakorompa, izana icyo bita les remèdes mortels, les remèdes mortels mu bantu. Uyu muntu yanditse kino gitabo yahawe n'igihembo, yitwa Peter C. Goche, nimba ari Goche ni Kidage. Ni umuganga n'umudokiteri, ntabwo ari n'importe qui, c'est un docteur en médecine. Ni wanditse kino gitabo, kandi yahawe n'igihembo cy'iki gitabo. Asobanura ukuntu aravuga ngo les médicaments d'ordonnance sont la troisième cause de la mortalité après les maladies cardiaques et le cancer. Hari imiti itangwa kwa muganga yo kwica abantu, hari n'indi miti itangwa kwa muganga yo kubuza abantu kubyara, hari imiti itangwa kwa muganga yo kubuza abantu kwidevelopa mu buryo bw'ubwenge, bakaba abana bakavuka bashobora kuba bagombye kuba abana bazima, bakaba ibidebile kugira ngo batazashaka. Kandi igitangaje babikorera ku bahungu benshi. Ngewe statistique narazibonye, abahungu abana 13% bavuka bafite iki kibazo cya rotari y'ubwenge, rotari dirangage, bafite ikibazo cya debilité 13, abahungu ni 12.
icyo babikorera ni iki? Ni ukugira ngo bazasohoze bwa buhanuzi buvuga ngo abagore 7 bazagenda ku mugabo umwe, mubwire ngo twebwe tuzitunga, twemerewe witwa umugabo wacu. Nibyo abantu basohoyemo, nubwo bitagaragara. umugabo umwe aba afite abagore, umugore yitirira ko ari we, afite n'abandi benshi bamujyaho kandi ajyaho kandi bamushaka, bamukunda, bumva yagumye akagaruka. Abandi bakabona ntibishoboka, bakaba abarezibiyene. Ibyo bintu byose ni ibintu bikorerwa na conspiracy y'abaganga. Nibyo umugabo yanditse, Tikunoramu iragenda ikagera aho ngaho. Tikunoramu iva aho ngaho ikagera no ku ntambara. Guhera kuri ziriya ntambara ziri hafi yacu zabaye muri Region de Gararake zatwaye miliyoni 12 z'abantu. Tikunoramu kuzagenda kugera kuri ya ntambara yo muri Ukraine. Tikunoramu kuzagenda kugera ku magenocide yorganizwa. Tikunoramu kugira ngo abantu ngo mwibuke rya tegeko mu mategeko 10 yo kuri ntuze Georgia Guideline Stones. No, ni Georgia Guide Stones. Amategeko 10. Itegeko rya mbere ravuga ngo mugabanye abantu mu maintain ku miliyoni 500 aho kugira ngo kwa miliyari 7 cyangwa 8. Itegeko rya 10 ravuga ngo wiba kanseri y'isi, ngomba kugenda abantu bafatwa nk'ama kanseri y'isi. Iyo ni Tikunoramu. Wa musaza nakunze kubabwira wari ukomeye mu Bwongereza uherutse gupfa, wari waga muri kuri wayare uherutse gupfa, yaravuze ngo mbere ngo yaba ngo ngarutse donc mbashe kwirenkarana, kuko bizera reincarnation, mbashe kwirenkarana na kwirenkarana in a very deadly virus, na kwirenkarana muri virusi yica cyane, nagira umwuka nkaza ndi virusi yica cyane nkica abantu nk'abamara, kuko bamaze kuba benshi ku isi. Tikunoramu. Umuntu w'umuswa cyangwa se umuhanga, kuko ndaza kwabwira ukuntu ari umuhanga, akiyitirira ibirabintu. Ni umuhanga kubera ko iyi nasomye commentaire ye, ibintu abivuga neza nkuko byanditse muri Talmud. Akabivuga nkuko byanditse muri Talmud, kandi agakoresha ururimi rw'abatalimudiye, ururimi rw'igiheburayo. Mu mwanya wo kuvuga Yakobo akavuga Yakovu, mu mwanya wo kuvuga Esau akavuga Esavu. Arabizi ibyo ari kuvuga. Aravuga ngo abakirisitu bose, abantu bizera ama principe cyangwa se doctrine ya Petero ya Paulo w'Itarusi, bizera doctrine ya Yesu Kristo, birumvikana sibyo? Ngo nabana n'urubyaro rwa Esau. Ugiye muri icyo gitabo cyantuze cya Talmud ukareba ukuntu abare abantu bavuga urubyaro rwa Esau, wahita ubona ko ari abantu kiso motivé par sinzi ko nabisubiye, ana abantu bafite motivation ituruka kuri Satani. Kuko nkuko nabasobanuye ubushize, nkuko nababwiye ubushize, reka mvuga cyane, nkuko nababwiye ubushize, ntabwo Imana yigeze yemera icyo bita fratricide. Ntabwo Imana yigeze yemera ko abantu bapfa bicana ari abavandimwe. Ni Satani wabitangije bwa mbere muri Edeni, niyo wabikomeje. Bari abantu rero bakavuga ngo twebwe bene Esau ntitubashaka, abakristo bose ni bene Esau. Uyu muntu uri Burundi, ko nabonaga afite izina ry'i Burundi, yandika n'Ikirundi, uri Burundi cyangwa uri ahandi hantu ariko uzi Kirundi, yavuze ngo iyo Tikunoramu mwanjije imwe ni muceceke, nta iri mu madini yanyu akurikira Paulo, amagambo ya Paulo cyangwa se amateshwa ya Paulo, nta iri mu madini yanyu, iri mu idini rya gakondo ry'ubwoko bwitwa ubungubu. Kandi iryo dini rya gakondo murabizi ko atari bose muri iryo dini rya gakondo babirimo. Ngaho rero muhuza ibintu byose, muteranye icyo bita, mukora icyo bita puzzle, muteranye mu mutwe, mwumve icyo bita ikintu uko isi imeze, mwumve uko isi yubatse. Nari ngikomeza kugira ngo mbabwire ngo twagiye tuviva icyo bita la grande illusion de l'histoire. Abantu bakabeshya abandi, bakihirera inyuma y'amarido, bagakora ibintu, barangiza ibyo bazanye bakabereka ibintu bya façade, ntimwashe gusobanukirwa ibyo ari byo. Hari umuntu bita Leonardo da Vinci, buriya yari umuhanga cyane. Bari abantu nababwiye ko ukuri ntabwo kugira ntabwo kugira frontière, ni kugira imipaka. Ukuri kuravoyaje hombi. Plato ashobora kuvuga ngo vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Yesu nawe akavuga, kandi Plato yabivuze 400 ans avant Jésus, yabivuze mbere ya Yesu y'imyaka 400. Yesu nawe akazaza akavuga ngo muzamenye ukuri, kandi ukuri niko kuzaba batura.
urashobora kuvuga ngo uzamenya ukuri kandi ukuri kuko uzaba watura. Yesu nawe akaza akabivuga. Uyu mugabo bita Leonardo da Vinci rero yaravuze ngo iki? Yaravuze ngo burya ngo abantu bagabanijemo ibice bitatu, ngo hari ababona, icyo ni igice cya mbere, hari ababona ari uko baberetse, icyo ni igice cya kabiri, hari n'abatabasha kubona namba bakurikira buhumyi. Kugira ngo mwabyumvise ibyo bice bitatu, hari ababona, icyo ni igice cya mbere, hari ababona ari uko baberetse, icyo ni igice cya kabiri, hari n'abatabasha kubona namba bakurikira buhumyi. Sinzi igice uherereyemo, ntago nzi igice uherereyemo. Ese uri mu babona? Ndabizi ko ari bo bakeya. Byibura se uri iyo bakweretse ubasha kubona? Nabo bajya kuba bake, ariko byibura niba babasha kukwereka ukabasha kubona, byibura bifite uruhengekerezo. Kuko ntabwo uzarimbuka uzize kutamenya. Ushaka kurimbuka uzize kwanga kumva ibyo bakweretse cyangwa kure ibyo bakweretse, ariko ntabwo uzarimbuka uzize ari n'abazarimbuka bazize kutamenya kuko wakurikiye nk'intama. Kuko buri wese iradurwa yo kugira ubwenge butekereza no kureba. Nimba afite amaso agomba kuba abasha kureba, kuko abantu barahuze, si uko batabasha kubona ubundi, si uko ari injiji zitabasha kubona, kuko guhera kureba ku isahane y'ibiryo kureba ku isahane y'ibiryo, kugenda ukazagera kureba ku nzu cyangwa se kuri kariyeri, abantu bitwa ko ari focus, niko babyita mu Gifaransa, mu Cyongereza ngo we are focused, ngo dufite focus, ngo twebwe ntabwo tureba hirya no hino, ngo dufite focus. Nyamara iyo focus ifite defo ikomeye bita vision de tunnel. Vision du tunnel ni iki? Ni kwa kundi hano Montreal hari umugezi munini cyane ungana n'ikiyaga witwa Saint Laurent. Ufite tunnel ica munsi y'umugezi, winjiramo n'imodoka ukagira ngo uracyari mu muhanda. Imodoka cyakora ikikubwira ko wageze munsi y'amazi, nuko ntuze GPS ishobora guhagarara, nkihagarayeho gatoya, radio ikatangira kuvuga itumvikana, telefone ikagisa nkaho izimye, ariko nagaye gatoya ukaza gusohokamo. Hari abantu bafite vision de tunnel, batabasha kureba hirya no hino, kandi bakabeshya ngo ari focus. Bafokasinga ku cyubahiro cyo mu isi, bafokasinga ku nzu yo mu isi, bafokasinga ku mafaranga, bafokasinga ku bagore beza, ku bagabo beza n'ibindi nk'ibyo. Bakaba batabasha kureba hirya no hino ngo barebe ibyo turi kubereka. Mwene nk'abo ngabo nibo bakurikira, twereka ntibabashe kureba, bagakurikira buhumyi, kandi abo nabo bazarimbuka kuko ijyana ijambo riravuga ngo Imana yabo ninda, bahoza umutima ku by'isi, bahoza ijisho ku by'isi, bari focus ku by'isi. Vision yabo ni vision de tunnel, yerekeza ku isi, bareba isi gusa, ntibashobora kureba ngo barebe hejuru. Bajya bavuga ngo hari itungo ritabasha kureba hejuru, kandi iryo tungo igitangaje muri Bibiliya barifata nk'umunyabyaha. Itungo bita ingurube, murabizi, itungo ritabasha kureba hejuru. Hari abantu barebye mu isi, bareba mu isi nk'ingurube, bagenda batera, batabasha kurarama ngo barebe hejuru. Ijambo ry'Imana bavuga ngo tugomba kuraba tukareba hejuru, kuko ariho umukiza wacu azava. Ntuzahindura imirimo yo gucishwa bugufi kwacu akayishushanya n'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kwigandurira byose. Haleluya. Turakomeza. Narindi kubabwira ko iki gitabo n'ibi bitabo ngiye ukuntu bibona, ibitabo bimwe byanjye mbigura muri ntuze muri segonde no kuvuga ngo uragenda aho ibitabo umuntu yaba yarasomye igitabo, yarakibonye akagisoma, yarakumva atagishobasha kugitunga, akagitanga gratuitement. Noneho abantu hari organisme zibigurisha iki gitabo. Rero ntabwo ushobora gupfa kukibona ahantu hasanzwe, ushobora kukibona wenda simbize, ariko c'est très rare. Ariko ni igitabo ngo cyerekana message izigera mu 140. Metreya, uyu nguyu Metreya, ariko ni Satani, bien sûr, ni Satani wari wishyize muri ntuze ya Metreya, ko Metreya azaza nk'umuhungu we cyangwa ari Antikristo. Yabwiye abantu guhera muri 77 kuzamuka, ni message 140. Nababwiye ngo abadategereje uyu nguyu bategereje Yesu Kristo. Wowe ubwawe utekereje ninde utegereje? Bitewe nuko wizera, bitewe n'ibyo uvuga, bitewe no kutekereza, mbese utegereje Yesu Kristo wakomotse mu byaro bwa Dawidi, uzaza gukuraho intambara zigashira, cyangwa utegereje Metreya?
reka mbasomere zimwe muri message. Hari message nagiye ngira ariko ntabwo nzisoma zose, ntabwo nsoma message ndende, nagiye mfata tu paragraphe mwumve ibintu bitangaje. Hari abantu mutekereza yuko abantu badakora, abantu barakora, guhera kuri babandi mwumva bigisha ubwira kirimbuzi, kugera kuri babandi bigisha hakurya y'ubuzima, kuzagenda kugera kubigisha baba politicier, kuzagenda kugera kuri babandi bigisha bababwira kureba mwisi. Abantu barakora kugira ngo mutegereze, kugira ngo bagere bategereze uyu nguyu Kristo wabo. Reka ntangire gatoya kuri preface ahantu avuga ngo le 19 juillet 1977 le Christ Maitreya, l'enseignant du monde, à la tête de notre hiérarchie spirituelle. Ngo ku itariki 19 z'ukwa karindwi mu 1977 lo Christ, kuko nawe bamwita Kristo wabo, nagira ngo mbibutse yuko nigeze kubabwira ko nasomye igitabo cya Alice Bailey cyitwa Retour du Christ. Yavuze Alice Bailey umugirwa w'abantu ze wa Illuminati, yanditse Retour du Christ, mwumva ko Kristo ari we. Iyo nguyu yanditse Retour du Christ yitwa Benjamin Creme, wanditse kino gitabo Retour du Christ cyangwa Retour du Christ Maitreya, mwumve Kristo ari we abantu benshi kandi bategereje batabizi, kandi Kriyezuma ni uzaza mbere. Akavuga ngo le 19 juillet le Christ Maitreya, l'enseignant du monde, à la tête de notre hiérarchie spirituelle. Yavuze hiérarchie spirituelle ni bari bose aba Illuminati, aba Framaso, kuzagenda kugera hejuru. Ubakuriye niyo bita le Christ Maitreya, ari wa Antikristo, a quitté son ancienne retraite. Elle se trouve maintenant dans le monde moderne. Niko yavuze. Nagira ngo mbabwire ngo narabisobanura inshuro nyinshi cyane gusobanura kuri Antikristo. Ntabwo Antikristo ari umuntu. Antikristo ni umwuka wabayeho mbere, wakoreye muri Nimirodi, wakoreye muri Kayini, ukorera mu rubyaro rwa Kayini rwose, uragenda ukorera muri Nimirodi, uraza ukorera muri ba Nero, ukorera muri ba Kayizari, ukorera muri ba Herodi, ukorera muri ba Farawo, uragenda ukorera muri ba Yuda, uraza uragenda muri Dar histoire contemporaine, ukorera muri ba Hitler, urazamuka. Ubu noneho ugiye noneho wirobanuriye undi muntu ugomba gukoreramo à partir du 19 juillet 1977. Ntabwo wamenya uko yinjiye, ariko bari kuvuga ngo a quitté son ancienne retraite et se trouve aussi maintenant dans le monde moderne avec ses disciples, les maîtres de sagesse. Avec ses disciples, les maîtres de sagesse, babandi bigisha bahera kuri babandi bo hejuru bigisha ya kabare twagiye tubasobanura, bagenda bafite amagambo y'ubwenge. Muzabona cyane mu bayendiye, muzabona muri abangaba bigisha abanyamerika cyane iyo batangiye kera bakora ibitabo bijyanye n'iyi message z'uyu muntu. Noneho bakagera kuri babandi iwacu muri Kigali bigisha ubwibikirimbuzi, bakigisha bya bindi byo kuvuga ngo mwizere amagambo ya Yesu, ntimwizere amaraso ya Yesu. Hari umudamu nahise nahoje bivuga kuri televiziyo yitwa Weekend TV. Barya bose bari kwigisha, bari gukora, bari muri intuze, bari muri iyi ligne de maître de la sagesse. Baranahembwa buriya nuko mutabizi, baranahembwa. Muzabiyegere ni wabasha kumenera ibanga, bazababwira uko bahembwa. Barahembwa. Ngo il inaugurera le nouvel âge de l'unité et de la fraternité. Ibi ntabwo ndi bubyinjiremo cyane kugira ngo bitabirebire. Noneho rega mpere kuri ntuze. Donc azatangira nouvel âge, iyo bita nouvel ordre mondial cyangwa nouvel âge, new age, dukunda kuvuga inshuro nyinshi cyane. Dore intuze message ya gatatu, ya mbere sinayivuze kuko ntabwo mvuga message zose. Ya mbere sinayivuze, tugeze kuri message ya gatatu kandi avuga ga paragraphe 30 gusa. Aravuga ngo tous aussi peuvent vous appartenir. Aratangiye gukora cya kinyoma nka cya kindi yagiriye yakoreye Yesu mu butayu.
Tout ceci peut vous appartenir. Vous n'avez seulement qu'à faire le premier pas et je pourrai vous diriger. Ngo ibi byose bishobora kuba ibyanyu cyangwa nuko mukora intambwe ya mbere ngiye nkabayobora. Ibi byose bishobora kuba ibyanyu. Uwo ni Satani atangiye kuvugana n'abantu à travers uyu muhungu we bitwa Maitreya qui est déjà venu, niko bamaze kuvuga, wamaze kugera mu isi, uri gukorera mu bantu, uri mu muntu tutazi uwo ari we, tujya dukeka tukavuga ngo yaba ari uyu nguyu. Niyo mpamvu nabigisha cyigisho kuri ba antikristo n'abadikoizi be tutazi uwo ari we, ariko abari kubwira abantu ibi byose bishobora kuba ibyanyu, ibi byose bishobora kuba ibyanyu mu bihuze na za nyigisho za imanisme, za nyigisho za evangile de la prospérité, ngo yes you can, ushobora gukora ibi ngibi gukira ni none bya bindi byose mu bihuze nabyo. Dukomeze tugere kuri ntuze kuri ku butumwa bwe bwa 11 kugira ngo tugende tutari buze gutinda, kandi ndavuga imirongo mikeya, aravuga ngo en attendant mes efforts portent leurs fruits et provoquant des changements de rapprochement entre les hommes et les nations, amenant un nouvel esprit de la terre. No kuvuga ngo hagati aho ngaho imbaraga zanjye nakoresheje zabyaye imbuto, kandi ziri kugenda zihuza abantu kugira ngo abantu b'ibihugu byose kugira ngo binjire muri nouvelle espoir, ni nouvelle ordre mondial, ari kuvuga mu magambo ari beaucoup plus subtil. Arakomeza avuga ngo dans le monde il y a des hommes et des femmes et des petits enfants qui n'ont même pas le nécessaire pour survivre. Ils s'entassent dans les villes de nombre et de plus pauvres régions du monde, dans les villes de nombre des plus pauvres régions du monde, et ce crime me remplit de honte. Ibaze Satani ari kuvuga ngo akoresheje izi message yacishe muri uyu nguyu ngo ni Maitreya, ari kubwira abantu ngo mu migi harundanyije abantu benshi cyane bari kwicwa n'inzara, abagabo, abagore n'abana bari kwicwa n'inzara, kandi icyo cyaha ngo kintera isoni. Satani afite isoni z'icyaha cyo kwicisha abantu inzara bari mu migi dukomeze kuri message ya 12 ntihagiye kuvuga icyo bita tikkun olam. Mwumve rero tikkun olam twahoze tuvuga. Aravuga ngo il reste peu de temps pour rééquilibrer la balance de la nature et du monde. Hasigaye igihe gitoya kugira ngo tubashe kuringaniza umunzane w'ibiremwa cyangwa ibimera n'isi muri rusange. Ibyo bita tikkun olam. Iyo bakubwiye ngo abantu bamaze kuba benshi ku isi bagomba kumanuka bakagera kuri 500, ngaho na miliyoni 500 naho bagomba kugarukira kugira ngo baringanire n'ibindi biremwa biri ku isi. Iyo bakubwiye ngo kuri ntuze itegeko rya 10 ryanditse kuri bya bibuye naberetse ubushize bya Georgia Stone Gladstone, iyo bakubwiye ngo genda tanga icyumba ku isi, leave the room to the nature, tanga icyumba ku bindi biremwa, wiba kanseri y'isi. Ni iki ngiki bisobanura. Baravuga ngo tugiye kurekibura, dusigaje igihe gito, kandi byabivugaga muri 78 wasanga ari iki gihe tugezemo. Tusigaje igihe gito kugira ngo turekibure, kugira ngo turinganize umunzani w'ibiremwa by'isi n'isi muri rusange, donc abantu bagabanuke n'ibindi biremwa bigire. Nibuka rya jambo rya wa musaza ngo nagaruka ngo nkica abantu ko bamaze kuba benshi ku isi. Dukomeze message ya 13. Message ya 13 ngo yabonetse ku itariki 19 z'ukwa mbere mu 1978. Aravuga ngo permettez-moi de vous montrer le chemin dans le nouvel âge. Yavuze nouvel âge, mwumve nyine nouvel ordre mondial, mwumve bya bindi byose duhora tuvuga, et de vous exposer des gloires que si vous le désirez peuvent être les vôtres. Ngo nimureke mbereke inzira yerekeye nouvel âge, yerekeye nouvel ordre mondial, kandi nzabaha ubwiza nimba mu bukeneye.
arakomeza kuri message ya 14 birakomeye cyane ibintu ari kuvuga, kuko ntabwo ndi bubirondore byose, ariko mugende mwumva utuntu twonyine agenda avuga, mwumva ukuntu bikomeye, mwumve ko mubashe kubihuza n'ibivuga ubu ngubu, ibyo twirwa twigisha tubwira abantu dore ibintu bari kwigisha babeshya abantu, ibyo mwumva abandi bantu bigisha batemera Yesu Kristo cyangwa batemera Imana mwumva bigisha, ibyo mwumva abapolitisiye bavuga mu magambo yabo, abakomeye bo hejuru bavuga mu magambo yabo, muragenda mubyumva muri ibi ngibi. Aravuga ngo ku itariki 24 z'ukwa mbere mu 1978 aravuga ngo ni message ya 14, aravuga ni buhamya no butumwa bwa 14, aravuga ngo mon armée de lumière est en marche, chaka akarongo kuri en marche, yuke na ntuze na ya mouvement ya Macron yitwa en marche. Mon armée de lumière est en marche, bientôt la grande bataille va commencer. Ingabo zanjye z'urumuri, iyo bavuze urumuri ni Satani wita urumuri, muzi ko ari le porte de lumière. Mon armée de lumière est en marche, ingabo zanjye z'urumuri zatangiye akarasisi kazo, bientôt mu kanya gato urugamba rukomeye rw'impera y'amateka y'isi y'abantu rugiye gutangira. Ntekereza ko rwamaze gutangira, ntabwo nongera gusubira mu ibyo nabivuze ubushize. Dukomeze kuri message ya 17 yatanze ku itariki 14 z'ukwa kabiri muri 1978. Aravuga ngo les hommes se trouvera en face de moi avec deux voies d'action. Abantu bazahagarara imbere yanjye bafite inzira ebyiri zo guhitamo. Satani nawe atanga inzira ebyiri, iy'ubugingo n'iy'urupfu. Satani nawe atanga inzira ebyiri, iy'ubugingo n'iy'urupfu, ariko akaza kukugira inama yo guhitamo iy'urupfu utabizi. Uretse wumva ukuntu avuga ngo abantu bazahagarara imbere yanjye bafite inzira ebyiri. Et si les décisions reposent l'avenir du monde, kandi icyemezo bazafata nicyo kizatanga icyerekezo cy'isi. Akavuga ngo je leur montrerai le seul choix possible et le partage et l'entraide. Ngo nzabereka ko choix yonyine ishoboka, le seul choix possible. Nta nubwo yavuze ati hari inzira ebyiri, ni nko kuvuga ngo murabizi Imana yavuze ko ari inzira ebyiri, ariko jewe le seul choix possible ndabwira ko inzira yonyine ishoboka n'ukubasha n'ukubaho musangira byose kandi mufasha byose, cyo bita communisme. Nibyo isi iri kwerekeramo. Byawe nakunze kubabwira inshuro nyinshi cyane, mbabwira yuko isi iri kwerekera ahantu abantu bazabaho bavuga ngo bazaba banezerewe, nta kintu batagira icyo baganya, barya bagaburiwe bameze nk'inka bagaburira. Ni ibingibi nakunze kubabwira, niyo isi Satani ari kwerekezamo abantu, ariko nimutekereze ko bizaba ari ibintu byiza cyane. Uretse aravuga ngo dites-leur mes amis que vous croyez que Maître est venu et que le Seigneur de l'amour est ici. Babwire donc abana niba abantu be bari kuvuga, ariko babwira ngo nimabwire ko Maître yamaze kuhagera. Arakomeza kuri message kuri message ya 18, message ya 18 arababwira ngo yasohotse ku itariki 23 z'ukwa kabiri 1978. Arabwira ngo mes maîtres vous montrera comment vivre simplement et bien dans la joie totale. Ngo abigisha banjye guhera kuri babandi bo hejuru bakomeye cyane, kuzamanuka ukagera kuri babigisha dukurikira bakomeye cyane, kuzamanuka kugera kuri babandi bo hasi twumva bavuga ibintu bifita bihuriye n'ibingibi. Ngo bazabereka ngo uburyo bwo kubaho ngo simplement et dans la joie totale. Mwibuke bya bindi wa mugabo yavuze no harari, ababwira ngo nta bundi buryo tuzakoresha nukubatera imiti no kubaha jeu video kugira ngo mubeho dans la joie et simplement mu vivre une vie simple et dans la joie totale. Arakomeza kuri ntuze ku yindi message wenda niyo turangirizaho, message ya 23 niyo turangirizaho. Aravuga ngo mon avant-garde a préparé l'humanité pour ce moment, peu nombreux ceux qui ne savent pas dans leur cœur que mon retour est proche. Ngo yavuze avant-garde n'umubanziriza imbere, ni nka Yohana Umubatiza
abanjirije imbere ya Yesu Kristo akamuteguriza. Mwibuke icyigisho n'ibigishije ubushize gisobanura the cover of the Economist, basobanura ukuntu ONU Nations Unies ikora nka Yohana Umubatiza iri guteguriza antikristo ugiye kuza. Navuga ngo iyi Mona Vanguard yateguye imanite, irayisobanurira yitegura iki gihe gikomeye kigiye kuza. Penombre bakeya niyo bazi, bakeya niyo batazi mu mitima yabo. Iyo bavuze ngo penombre ni bakeya, niyo batazi mu mitima yabo ko ngiye kuza. Abo bakeya bavuga ni babandi tumuhakana, ni babandi tutemera. À tous les niveaux, cette vérité se fait attendre et vous n'aurez la conviction lorsque vous approcherez de vos frères. Ngo kuri niveau zose uko kuri kugenda kuvuga, kandi muzamenya conviction, muzagira conviction, muzemera neza ari uko mwegereye muri babandi natoranyije ba maître de sagesse, babandi bigisha bari kubigisha. Nagira ngo mbabwire ngo iki gitabo kirasobanura kivuga ama message 140 ya antikristo cyangwa se metre yangu uzaza yabwiraga abantu, mwumve aho bihuriye n'ibyo bya bindi mwumva abantu bavuga. Nababwiye ngo niba udategereje Yesu Kristo wakomotse mu byaro rwa Dawidi uzaza kwima ingoma y'imyaka 1000, utegereje metre ya antikristo waje aturuka mu bwami bwa Satani, uzaza kwima ingoma y'imyaka 7 igeranwa n'isaha imwe muri Bibiliya. Ibyo byishimo ababwira, ibyo bya comfort nahoze mbabwira, ibyo bintu byose ababwira ni ibintu by'isaha imwe, kandi yababwiye yabibasobanuriye. Reka no gutinda kuri ibyo ngibyo. Nababwiye ngo tugeze mu gihe gikomeye cyane. Abantu bamwe ntibashaka kureba, abandi bafite icyo bita vision du tunnel. Hari umuntu deretse kuganira yumvise ntagiye kuzana muri ngabo ngo ibyo bintu byawe byihorere bose, ngo ibyo bintu byawe byihorere rwose ntabwo nshaka kubyumva. Ibyo bintu bya ntangiye kubimusobanura ngo ibyo bintu byawe byihorere sinshaka kubyumva, ngo ndabafite n'igihe gitoya, bari ibindi byinshi ngomba gukora. Ibyo bintu byawe byihorere ni babandi bafite vision du tunnel. Wenda afite akazi agomba gukora, birumvikana. Wenda afite intanza kwa kundi Nowa yavuga ngo abantu bazahugiye gushakira abana ibyo barya naho batura n'amashuri yabo. Wenda afite ari focus kuri ibyo ngibyo. Hari n'abatabasha kureba, badafite, twaraberetse ariko tugerageza uko dushoboye kose turabereka, ariko ntibashaka kumva. Niyo mpamvu badufashe nk'abasazi. Hari umugabo witwa Platon, wabo nahoze babwira, nahoze mbabwira ko kuri kutagira frontière, kuri ntabwo kugira imipaka. Uyu mugabo witwa Platon yaravuze ngo ceux qui sont capables de voir au-delà des ombres et des mensonges de la culture ne sont jamais compris et encore moins cru par les masses. Ngo abantu bashobora kumva kureba bakareba hirya y'ibicucu n'ibinyoma by'imico, ya mico twahoze tuvuga bushize, twahoze tuvuga na wundi wazavuga mu muco wacu wa gakondo n'ibiki ngo dufite ibyo twizera. Hirya y'ibinyoma n'ibicucu by'umuco, ngo abo bantu ntago abantu babumva cyane, kandi uretse no kubumva nta n'umuntu bizera, bafata nk'abasasi. Uwo ni Platon yavuze, kandi byavuze n'ukuri. Nta n'umuntu bizera, babafata nk'abasasi. Icya kabiri, hari umuntu wavuze ngo ce n'est pas un signe de bonne santé mentale d'être bien adapté à une société malade. Ngo ce n'est pas un signe de bonne santé mentale d'être bien adapté à une société malade. Mwibuke yuko isi irwaye nk'uko Rugamba Cyprien yabivuze. Aravuga ngo uyu mwanditsi we yaravuze ngo ntabwo ari byiza, ntabwo ari ikintu cyerekana, ntabwo ari ikimenyetso cyerekana ko ufite mu mutwe hazima, ko ufite ikibazo, ko ufite ubuzima bwo mu mutwe, kuba ushaka kwiyadapta, kuba ushobora kubyina ugahuza n'iyi sosiyete y'isi irwaye. Nababwiye ngo Rugamba yararirimbye avuga ngo isi irarwaye, mwese nimutabare, mushike mushaka abavuzi babizi. Kuba rero isi irwaye, ibyo iri kuvuga ukaba ushobora kubyumva, ukaba ushobora kujyana nabo, hari umusazi muri kumwe, ibyo ari kuvuga akabikubwira ukumva nibyo, mukajyanamo nawe, nuko ntabwo ari signe de bonne santé mentale. Nawe ushobora kuba umusazi, nawe ushobora kuba utumva neza, nawe ushobora kuba udasobanukiwe neza. Uyu niko yavuze. Nagira ngo mbabwire ngo
nubwo tuvuga bakaduseka, ariko Yesu azagaruka. Yesu twizeye azagaruka. Ndabizi yuko ba bantu bavuze hariya bamaze igihe kirekire baprepara isi, baprepara abantu, bategura abantu, babavana muri iriziyo mu buhenda amaso, mu buhenda bwonko bw'amateka, iriziyo de l'histoire, babajyana muri la grande iriziyo d'optique, ubuhenda bwonko, ubuhenda maso babita la grande iriziyo d'optique. Donc kuzabereka ibintu mwebwe mudashobora no gusobanukirwa mukagira ngo nibyo. Naratangaye cyane, isi dusohoyemo irakomeye cyane. Nahoze babwira iby'abadikoyi, nabonye abantu benshi cyane bakomeye muri ibi bihe basigaye bafite abantu babasimbura mu birori, mu biki byose, ukagira ngo nibo bahari kandi atari bo bahari. Nabibonye kuri uriya perezida muri Etats-Unis, ba Hillary Clinton n'abandi benshi cyane bafite ibyo bintu byamaze kugera ku isi. C'est ça la grande illusion, mais beaucoup plus grand. Muzabona uwo muntu mutegereje witwa Antikristo azagaruka, bazajya mu maso yanyu babihindure, mubashe kureba, mubone ni Yesu ugarutse kandi ari Antikristo ugarutse. Hari abantu bari gutegura icyo kinyoma mpuzamahanga. Narababwiye ubushize ko abantu abateologiye bagera mu 24 bari muri NASA, babahaye budget ya $1 million kugira ngo babashe gutegura icyo kinyoma mpuzamahanga cyuko Yesu azagaruka, cyuko itorero abantu babonye bagiye n'abantu batari bajyanye n'isi turimo, bagiye muri recyclage, babajyanye muri recyclage. Reka no gutinda kuri cyo ngicyo, turacyari kuri ntuze kuri cya cyigisho kivuga ngo Yesu azagaruka. Yesu azagaruka, Yesu wacu twizeye azagaruka. Ese urabyizeye? Ijambo ry'Imana riravuga ngo ese umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri ku isi? Reka mvuge cyane, umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri ku isi. Umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri ku isi. Ariko Yesu azagaruka, Yesu azagaruka. Dawidi yaramubonye. Haleluya, haleluya. Kugaruka kwa Kristo ubwo Yesu ubwo azagaruka, abantu bose bakamubona, n'abamukubise icumu bakamubona, amaso yose akamubona, amoko yose akamuborogera. Azagaruka ameze nk'umwami, ntabwo azagaruka ntabwo azaza ameze nka kundi yinjiye i Yerusalemu ahetswe n'icyana cy'indogobe. Dawidi yaramubonye muri Zaburi ya 24 guhera ku murongo wa 7 kugeza kwa 8. Aravuga ngo mwamarembo mwe nimwunamuke, mwamarembo y'iteka mwe nimweguke, kugira ngo umwami w'icyubahiro abyukuruke yinjire. Haleluya. Kandi uwo mwami w'icyubahiro ninde? Niko abajije. N'uwiteka ufite imbaraga n'amaboko, n'uwiteka ufite amaboko yo kurwana. Imana ishimwe cyane. Yesu azagaruka. Azagaruka. Benshi baramaze kwemera Yesu, kwemera Antikristo. Azagaruka, abantu benshi baramaze kuyobywa dans la grande illusion de l'histoire, dans la grande illusion d'optique, baramaze kwemera uwo nguwo waje mbere, kuko twayivuze ko azaza mbere, kandi abantu benshi baramutegereje d'une façon ou d'une autre, kuko bumva ubutumwa bumuteguriza, bwa butumwa twahoze tubabwira, ubutumwa bwa prosperité, ubutumwa bw'imigisha, nibwo butumwa buteguriza uno muntu ugiye kuza, azabanza mbere yuko Yesu agaruka, akayobya abantu benshi cyane. Reka no gutinda, reka twinjire mu amasezerano ane azasohozwa no kugaruka kwa Yesu Kristo bwa kabiri no kwima ingoma y'imyaka 1000. Isezerano rya mbere ni isezerano Imana yasezeranyije Aburahamu, byanditse mu Itangiriro ibice 13 umurongo wa 15. Iryo sezerano ribanga urubyaro ruhamye, risezeranya Aburahamu urubyaro ruhamye ruzatura mu gihugu cy'isezerano gifite imbago zihamye zidahinduka. Noneho nusoma uwo murongo uzabibona. Isezerano Imana yasezeranije Aburahamu kwizamuha urubyaro ruhamye kandi ikazamuha n'igihugu bazaturamo gifite ingabano n'imbibi zidahinduka. Isezerano rya kabiri ni isezerano ry'ubutaka bwa Isirayeli.
isoma muri Yeremiya ibice 31 umurongo wa mbere kugeza ku wa 10. Haravuga ngo icyo gihe ngo Yesu Kristo cyangwa se Imana izakusanya abayuda bo ku isi yose cyangwa abayahudi bo ku isi yose cyangwa abayisirayeli bo ku isi yose ibahurize hamwe ku butaka bwa Isirayeli. Ya miryango tujya tuvuga ngo imiryango yabaye dispari, imiryango 10 yabaye dispari bavuga ko yabaye dispari ko yabuze yaburiwe irengero. Iyo miryango Imana yarayihishe kugira ngo igihe kizagere igarure muri Isirayeli, isohoze isezerano. Kandi no muri bariya Bisirayeli narababwiye inshuro nyinshi cyane, no muri bariya Bisirayeli Imana baribona muri Isirayeli harimo bamwe bakurikira ivanjiri ry'abari abantu tukunda kuvuga bari abantu babeshya bari guteguriza antikristo ko azaza. Hari bamwe babakurikira abantu bo hejuru abakomeye, ariko abo hasi batazi iyo bijya iyo biva niyo bijya. Abo bantu bamwe muri bo Imana izabirobanira ibahungishe yongere ibagarure. Haleluya. Yeremiya yarabyanditse mu bice 31 umurongo wa 7 baravuga ngo dore nzabazana mbakuye mu gihugu cy'ikasikasi muri ntuze Jordania y'ubu ngubu handi Petra, nzabazana mbakuye mu gihugu cy'ikasikasi mbakoranirize hamwe mbavanye ku mpera z'isi, barimo impumyi, barimo ibirema, barimo abagore batwite ndetse n'abaramukwa. Abazagaruka aha bazaba ari iteraniro rinini. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yeremiya yarabihanuye mu bice 31 umurongo wa 8 avuga ukuntu noneho nubwo bwose dutekereza yuko abo tubona ari bo, ariko igihe kizagera bazahunga bagende, noneho igarure abantu abo tubona ko baciriritse nibo Imana iziremeramo ubwoko. Haleluya. buzinjira mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Mujye mureba mu byitegereze, murebe ukuntu intambara muri Ukraine iri kugenda, murebe ukuntu uriya mugabo mu Ukraine yafasha abantu akabwira ngo no ngo abagabo bakomeye, abasore, inkumi, mugumahangaha murwane ku gihugu cyanyu, abakecuru, abadamu batwite, abafite abana batoya, ibimuga, ni mwebwe twemereye guhunga. C'est la même situation qui va se produire muri Israel. Bizakomera abantu babagote bavuga ati no birakomeye, ubu ngubu tugiye guhagarara ahangaha turwane ku gihugu cyacu, kandi abantu bamwe abemereye guhunga nabangaba. Imana yarabihanuye rero muri Yeremiya yarabihanuye muri 31 umurongo wa 8 aravuga ngo bazaza izabagarura ari babandi impumyi, ibirema, abagore batwite, abaramukwa. Abazagaruka ngo bazaba ari iteraniro rinini. Imana ishimwe cyane. Hari ijambo njya nkunda ryo muri Hoseya ibice 2:16. Buriya tujya tuvuga ngo bari abantu ngo banga kwizera Imana, ngo ntibizera Imana, ngo ntabwo ngo bakorera, ngo ntabwo ari Imana yo mu ijuru. Ariko Imana nayo irabizi ko igihe kizagera ikongera ikabasubiza umutima wo kuyizera muri yo. Muri Yesaya ibice 2 umurongo wa 6 haraho yavuze Hoseya ibice 2 umurongo wa 16 Hoseya ibice 2 umurongo wa 16 haravuga ngo nicyo gituma ngiye kubahendahenda mbajyane mu kidaturwa mburure. Ngiye kubahendahenda mbajyane mu kidaturwa mburure. Mu Gifaransa aravuga ngo c'est pourquoi, mu Gifaransa murebe neza ntabwo ari umurongo wa 16, ni Ose de chapitre 2 verset 14, ntabwo ari 16. Mu Kinyarwanda ari 16 ariko mu Gifaransa ni 14. Aravuga ngo c'est pourquoi voici je vais l'attirer et la conduire au désert. Je parlerai à son cœur. Imana izongera ifate abisirayeli abazabasha kumva ijwi ryayo, izabajyana basubize muri desert nkuko twabivuze hari Bosra, iganire nabo yongere ibiyegereze. Nimara kubiyegereza yamagara umwana wa Yesu Kristo azabavana ngaho abinjize mu bwami. Dukomeze dusubire kuri ya masezerano. Dusubire kuri ya masezerano. Isezerano rya gatatu ni isezerano Imana yasezeranyije Dawidi, ntabwo rirasohora.
ibyo dukunda kubona, ibyo twabonye, nimba ushobora kuvuga ngo se ko uvuga ngo Imana ngo ntago irateraniza Abisirayeli ngo mu gihugu cyabo, ibyo twabonye ni iki? Nicyo nise illusion de l'histoire. Ibyo twabonye c'est l'illusion de l'histoire, c'est pas la vraie prophétie qui s'est réalisée, c'est l'illusion de l'histoire. Kuko abantu bari hariya ntago ari bo, abantu hariya ntago ari bo, nubwo hashobora ko harimo bo kuko bataburamo, ariko ntago ari bo, abari imbere, abari hejuru ntago ari bo. Noneho isezerano rya gatatu rigomba gusohora ni isezerano rya Dawidi, iry'Imana yasezeranije Dawidi muri Samuel wa 2 ibice 7 umurongo wa 11b kuzagera ku wa 16. Ntabwo ndi busome ko ngiye gusoma bya birebire mwe muhumve. Samuel wa 2 ibice 7 umurongo wa 11b kugeza ku wa 16. Yamusezeranije umuryango w'ubwami uhoraho, yamusezeranyije intebe y'ubwami ihoraho, yamusezeranyije ubwami buhoraho. Imana ishimwe cyane. Na Yakobo ari guhanurira ubwo abana be yarabivuze ngo inkoni y'ubutware ntizava kwa Yuda, yarabivuze. Isezerano rya kane ari ryo rya nyuma ni isezerano rishya, iryo Imana yasezeranyije Abisirayeli, ariko ibinyuza muhanuzi Yeremiya mu bice 31 umurongo wa 31 kugeza kwa 36. Yavuze ko izashyira amategeko yayo, Imana izashyira amategeko yayo mu nda zabo. Haleluya. Izashyira amategeko yayo mu nda zabo. Ubu ngubu ibyo bavugamo byari kwiyubagiza, ariko abizagarura babandi bazizagarura ari intoragurwa, izabageza mu gihugu cy'isezerano, igihugu cya Isirayeli. Izahita ishyira amategeko yabo mu nda zabo, izashyira amategeko yabo mu nda zabo. Nta muntu uzongera kwigishanya n'undi, nta muntu uzongera kwigishanya n'undi ngo amubwire ngo menya Imana, hoya, kuko icyo gihe Imana izashyira amategeko yabo mu nda zabo, izashyira amategeko yayo mu nda zabo. Iyo ni ryo sezerano rishya Imana yasezeranyije ubwoko bwa Isirayeli, kandi ntabwo rirasohora. Cyakora Satani nyine ari gushaka kuryigana kugira ngo ashyire amategeko ya Satani mu bantu. Twongere tugaruke inyuma twumve ibyo twagiye twumva. Tugiye kurangiriza ku bizaranga rero ubwami bwa Mesiya bw'imyaka 1000. Ibizaranga ubwami bwa Mesiya bw'imyaka 1000, icyambere, umwami Yesu azima ingoma ku isi yose, kandi Yerusalemu izaba umurwa wera. Nkuko Satani ari gushaka gufata Yerusalemu akayiha Antichrist, akaba ariwe yiyobora a partir de Jerusalem, akayobora isi yose muri gouvernement mondial izategeka isi, izayobora a partir de ihereye Yerusalemu. Imana nayo yasezeranyije ko Yesu Kristo umwana wayo ko izamuha kuyobora isi a partir ihereye Yerusalemu. Biri muri Yesaya ibice 2 umurongo wa 2 kugeza ku wa 3. Ikindi kintu kizaranga ubwami bwa Kristo bwa Mesiya bw'imyaka 1000, abaturage b'ubwo bwami bazagendera mu butabera n'ubudahemuka. Uzabisaba muri Zaburi 15 umurongo wa 1 kugeza ku wa 5, cyangwa Zaburi 21 umurongo wa 1 kugeza ku wa 6. Bazagendera mu butabera n'ubudahemuka. Ntabwo ari ngombwa ko hazaba hari inkiko zizabaho zicira abantu imanza, abantu bazagendera mu butabera n'ubudahemuka. Icya gatatu, amahoro azaba ku isi yose, nta ntambara zizongera kubaho. Ijambo ry'Imana niko rivuga ko ibyara amacumu tuzabicuramo impabuzo. Nabivuze inshuro nyinshi cyane ko izi ntwaro za kirimbuzi bari kurundanya, intwaro zikomeye, bazazirasa zishire mbere yuko twinjira mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Bazazirasa zishire. Isi zasigara ari ubushwambagara, ku buryo Yesu azarema isi, azongera kurema Yerusalemu bushyashya, yongere kurema isi bushyashya. Haleluya. Yesu rero namara kurema isi bushyashya na Yerusalemu bushyashya, azategekesha amahoro, azaca intambara zishire. Nibutse ijambo umukecuru umwe yari umupfakazi yarapfuye. Ni umupfakazi wa se w'Abarothschild, cyangwa sekuruza w'Abarothschild, yitwa Meya Amschel Rothschild, niko yitwa. Umukecuru wabo yitwa Godura Rothschild. Baramubaje batese ubona intambara zizashira ku isi gute? Aravuga ngo
ngo there will be no war in this world if my son do not want it. If my sons do not want it, ngo hazaba hari, ngo there will be no war in this world if my son do not want it. ngo hazaba nta ntambara iri ku isi igihe abahungu banjye batakishaka ko ziba ku isi. Donc nawe ubwe yemera yuko abahungu be ari bo bayoboye isi, ari bo bakora intambara, ari bo bazirema, ari intambara ziba ku bushake bwabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Yarababwiye ati rero mwikwirirwa muvunika, mwirirwa mugira gute na gute, intambara zizashira ku isi igihe abahungu banjye batakizishaka. If my sons do not want it, igihe batakizishaka. Ariko yibagiye ko Yesu Kristo, haleluya, ari buzaza akaca intambara zigashira, akavanaho ibyo byose, intambara, amakuba n'ibyago bigashiraho, agahagarika byose mu kuva kw'amaraso, akabihagarika, akatwinjiza mu mahoro, mu bwami bw'amahoro bw'imyaka 1000 buzatwinjiza muri eternity. Icya kane, amahoro azaba no mu bwami bw'inyamaswa. Ubwami bw'inyamaswa yavuze ntabwo ari ubwami le royaume de la bête, nta ubishyize mu gifaransa ni le règne animal. Ni ukuvuga ngo naza nyamaswa zajya zihigana, imwe ikaba umuhigo w'iyindi, ntabwo bizongera guhigana, kuko ngo intare icyana cy'intare kizarisha n'umwana w'intama, n'umwana w'intama, niko birivuga. Icya gatanu, mu gihe cy'imyaka 1000 iby'urupfu n'ubuzima bizahinduka. Iyo usomye muri Yesaya ibice 65 umurongo wa 20, reka mpasome Yesaya ibice 65 umurongo wa 20, avuga ngo ntihazongera kubaho umwana umaze iminsi mike. Ntabwo hazongera kubaho icyo bita mortalité infantile. Ntihazongera kubaho umwana umaze iminsi mike, cyangwa ntihazongera kubaho umwana upfa amaze iminsi mike, cyangwa umusaza udashyitse. Donc umuntu ukenyuka nta gukenyuka ntibizongera kubaho, imyaka umusaza udashize imyaka ye, kuko umwana azapfa amaze imyaka 100, ariko umunyabyaha azavumwa atamaze imyaka 100, niko birivuga. Ndi gusoma ibintu nanditse ko ntabwo ngisomera muri ka Bibiliya gatoya karamvuna kubasomeramo, ariko uwo murongo 65, uwo murongo muri Yesaya ibice 65 umurongo wa 20 ni kuvuga, uravuga ngo abantu bazabaho icyo gihe, kuko nabasobanuriye ko abantu bazaba bari iki gihe mu bwami bwa Mesiya bagabanyije mu bice bibiri. Hari abantu bazaba bambaye umubiri wo kudapfa, umubiri wahinduye, abantu bo mu itorero rya Kristo mwe yatwaye bwa mbere. Abandi bazaba barapfuye bakazuka, abazagwa mu karengane bakazuka mbere yuko twinjira mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000, bazazukana umubiri wo kudapfa. Abera bo mu gihe cya kera cyo mbere yuko Yesu aza, nabo icyo gihe bazazuka bafite umubiri wo kudapfa. Abo bose ari itorero, ari abantu bazagwa mu karengane bakaba bagomba kuzuka, bazazuka bafite umubiri wo kudapfa. Ari nabera bo mu gihe cya kera mbere yuko Yesu aza, bazazuka bafite umubiri wo kudapfa. Abo bonyine bazaba bafite umubiri wo kudapfa. Abandi basanzwe bazinjira mu bwami bwa Yesu Kristo bw'imyaka 1000 à titre de nation, bazaba bafite umubiri upfa. Ari abantu b'abanyamahanga batari bafite ikimenyetso cya Antikristo ku gahanga, barokotse za ntambara zose, kuko nta ntambara n'imwe itagira resiviva. Abazinjira mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 ari abantu bambaye umubiri bashobora gupfa bazize kuvumwa, kubera yuko bafite ya kamere y'icyaha izaba kibarimo. Nubwo bwose ariko ngoma ya Yesu Kristo y'imyaka 1000 bashobora kuba bafite rebellion mu mutima wabo, bazanye buri ntuze mu bwami bw'imyaka 1000, noneho bakaba bashobora gupfa bazize kuvumwa kubera ibyaha. Abandi bashobora gupfa n'abana bazaba bamaze byibura imyaka, donc umuntu agomba kuvuka, azaba agomba kuvuka amara imyaka 100, abone guhitamo hagati yo kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza we, abone gukomeza mu kubaho nta kibazo, kandi azituzije muri eternité, cyangwa se navuga ati Yesu simushaka, ko umuntu azaba afite uburenganzira bwo kutamushaka, Yesu simushaka,
ubuzima bwe buhagarara aho ngaho, niko bivuze. Ngo ikindi cya gatandatu, ubwami bwa Mesiya buzaba ari ubwami bw'uburumbuke n'ubukire. Uzabisoma muri Yesaya ibice 65 umurongo wa 21 kugeza kwa 24. Ibice 65 umurongo wa 21 kugeza kwa 24. Reka dusome umurongo wa 21 gusa. Ngo bazubaka amazu bayabemo kandi bazatera inzabibu barye imbuto zazo. Ntabwo ari ngombwa ko tuzagomba kujya kugira ngo tuvomere kwinstara mu mashini yo kuvomera nkabira biba muri Isirayeli. Ntabwo ari ngombwa ko tuzadutegereza imvura ngo yange kuza, kuko muri Isirayeli igice kinini desert. Icyo gihe mu gihe cy'ubwami bwa Mesiya ibihugu byose bizavurirwa imvura igihe cyabyo, kandi hazaba hari uburumbuke butigeze baho kuva kuremwa kw'isi. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu yanditse Yesaya yanditse ahantu iravuga ngo bazubaka amazu bayabemo kandi bazatera inzabibu barye imbuto zazo. Imana ishimwe cyane. Mu kurangiza ndagira ngo mbabwire ngo nongere mbasubiriremo, duhora tubabwira inshuro nyinshi cyane, abantu bagabanije mu bice bitatu: abantu bareba bakabona, abantu babona ari uko baberetse, n'abantu batabasha kubona. Utekereze ni ikihe gice urimo. Hanyuma ikindi cya kabiri, wibaze ni uwuhe mwami utegereje ugomba kugaruka, ni uwuhe mwami utegereje bitewe n'ibyo wizera, bitewe n'ubutumwa wumva bukuryohera mu matwi, bitewe n'ibyo ushaka kureba. Ni uwuhe mwami utegereje wumva ugomba kugaruka. Icya gatatu, mbese wahitamo kuzinjirana na Yesu mu bwami bwa Mesiya, mu bwami bw'imyaka 1000, hanyuma bukazaba mu myaka 1000 binjira muri eternity, cyangwa uzahitamo kubaho mu gihe cy'imyaka 7, icyo Bibiliya igereranya n'isaha imwe, ukabana na Antikristo, cyangwa se ukabana na Kristo bavuga ko izaza, banditse muri iki gitabo cya ngo Maitreya, ngo message de Maitreya Kristo. Uzahitamo uwuhe? Uzahitamo kuba hehe? Ese uzahitamo aho ngaho uzaba mu gihe cy'isaha imwe cyangwa se cy'imyaka 7 uyoborana na Antikristo, uri ntawe nubwo nirwa mvuga confort, kuko ça sera le confort apparent, cyangwa se uzahitamo kuzabana na Yesu Kristo mu bwami bwe bw'imyaka 1000, ukabaho ubuziraherezo, igihe kikazagera tukinjira mu bwami bw'Imana bw'iteka ryose. Sinzi niba ikibazo ndi kubaza cyumvikana. Urahitamo nde? Urahitamo inde? Urahitamo Kristo, Yesu Kristo, cyangwa urahitamo Kristo wabo? Urahitamo ubuhe bwami? Urahitamo ubwami bugiye kuza bwa nouvelle age, bwa nouvelle ordre mondiale, urahitamo, cyangwa urahitamo ubwami bwa Yesu Kristo bw'imyaka 1000? Uko guhitamo niko gutuma utangira gukora imirimo ijyana nabwo. Uko guhitamo niko gutuma utangira kumva ubutumwa ujyanye n'umwami utegereje wari we. Uko guhitamo niko gutuma utangira kwitwara mu buryo bujyanye n'umwami utegereje uwo ari we. Reka dusenge turangiza. Imana ishimwe cyane. Ndahamagara abantu babwira ko imbere yabo hari inzira ebyiri, inzira y'ubugingo n'inzira y'urupfu. Imbere yabo hari ibihugu bibiri: igihugu cya Mesiya cy'imyaka 1000, ubwami bwa Mesiya bw'imyaka 1000 kuzagera ku iteka ryose, n'ubwami bwa Antikristo bw'imyaka 7 cyangwa isaha imwe nk'uko biri bivuga. Bakwiriye guhitamo, kandi ndasengera abantu kugira ngo bahitemo neza muri ino minsi ya nyuma, bahumuka amaso barebye tubabwira byose, babashe guhitamo neza. Imana ishimwe cyane. Mana turagushimye, niba waduhamagaye, niba wadushyizemo no murimo, ibyo twabivuze nk'abantu, kandi ukora nk'Imana. Usanga umutima wawe urimo umwe, ukamusobanura, ukamubwira ibyenda kubaho, ukamusobanurira, ukamubwira ibyo we mushakaho ko agomba kugukiranukira no kugukurikira kuzageza igihe yinjire mu bwami bwa Mesiya bw'imyaka 1000. Turakwinginze rero Mana, vugana n'imitima ya buri muntu, vugana n'umutima wa buri muntu, umubwire ibyo ugiriye kumubwira, twebwe ubwacu duceceke, wowe umuganirize. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen.